Kurira aturutse mu mubabaro. Yameze neza wowe ndebe niba agasubiza sha. Se kantu utari gusubiza, handikiye meseji maze iminota ingani karansubiza, agakobwa kansubiza koko. Aka kantu sha gasigaye kambye sinakagako si ukansubiza koko. Karanshubije we. Siganza. Yo. Va muri phone tuvugane, nta kibazo. Telefone phone tuvugane. Seka mubaze. Nagutumije ngo uze hano wicare mu ntebe zanjye uhacatire uganire n'abantu bawe, cyangwa nagutumije ngo uze hano tuganire. Ni oya wapi nyine nuko nari ndi gucata mo gakeya nawe uri bize. Ariko nta kibazo. Ese ubundi wanshakira iki bufe? Iyo ntabwo ibyo bintu bikunda. Jya ukora gahunda zakuzanye z'umuntu naguhamagariye, ibindi bijyemo wageze mu rugo. Kumvikana. Nta ibintu bikunda. So ni ukuvuga ngo ikintu nagushakiraga, nshaka ko tuganira. Tuganira? Yego ndagukeneye. Nkuko bigiye buriya. Ni ukuvuga ngo ikintu nagushakiraga, urabizi umaze kuba umugabo urakoze kandi ubana na sister wawe. Urabona umaze kuba umugabo kandi urakuze bihagije. Ni ukuvuga ngo ukeneye akazi, kandi uko nkubona nyambona utameze nkaho ubifitemo ubushake, wirebera ama Instagram, Facebook, ku mbuga, kandi urabizi ukwiye gufasha mushiki wawe kubera ko nutamufasha ibintu byinshi nyine akora mu nzu, kwishyura inzu, amazi n'ibindi n'ibindi, ntubyikorera, agutunze, mbese aragutunza, agutunze mu rugo gutyo. Kandi tena nanone urebye ni igisebane n'umugabo kuba umusore ungana nkawe utunzwe na mushiki wawe, ari wowe bakamuhagarariye ukamubera aho atari. Ndakumva bofu, ndakumva kabisa kandi ni na byiza, gusa nyine ntabwo byakunda kano kanya ko nkora kubera ko man my sister ni umugore wawe, ni nkaho nagita ko umugore wawe ni sheri wawe, kandi ikindi ufite amafaranga, urakora, ufite akazi keza, mbese ni gute najya kuvunika nkora kandi mu rugo tugiye tukanywa tugakora. Okay, kanemere ko mushiki wawe ari sheri wanjye, ndabafasha bakorera kimwe cyose. None se niba uri umuntu w'umusore usubiza ubwenge inyuma ugatekereza ukareba ejo hazaza, urabona ko mushiki wawe azaguma hari, azaguma cyangwa azashakwa? Mwese ubundi nkawe nk'umugabo intego yawe ni iyihe? Urebye urabona mushiki wawe wenda ushobora kubana pe, siko? Ariko se ngambire uburyo uzasigara, uzajya ku muhanda gusabiriza kandi ufite mushiki wawe, ubwo azashakwa nawe agira abandi ajya kwitaho, agira inshingano. So rero nuvuga ngo tugiye no muri menshi cyane, ikintu nguhamagariye nshaka ko utandukana na mushiki wawe. Ntabwo uzi ko abantu musigaye mufite amafaranga mukiyemera, gushaka ko nkora iki? Ntabwo wanyumvishije, nsubiremo. Okay, sawa nta kibazo mani, yanzu ni wowe yishyura, ni wowe utumenyera buri kimwe, urumva? Ariko nanjye bro hari amagambo nkubikiye mani, ejo muri sister mwararyamanye ari kumva mu cyumba, nanga kukuraburiza mani, mbibwire sister ko nabyumvishe, nzabibwire mere, nanjye uzongera kugaruka mu nzu yacu, nzakundiriza nubwo ari wowe yishyura murezi. Ariko noneho itabi unywa bisigaye kongoza gute sha? Nzakora iki? Icyo nzakora ni njyewe ukizi man. Man broski, ujya ubona nkureka ukisanzura kuri sister wanjye, ukamukaraba man, ukamwoga bro, umugize indaya yawe. None naje kunzanaho kanuni, ugomba gutandukana nawe. Wowe uri mama, wowe uri papa. Iyo nzakuboneza broski, kandi for sure. Uzambonuriza? Okay, twigire muri menshi. Ni ukuvuga ngo impamvu nanze ko ubana na mushiki wawe, urakuze kandi uri umugabo ufite ubwenge, umushaka amafaranga yawe. Aho ubundi ko numva wazamuye amagambo menshi, ushaka kunyereka ko urenze, uri umuntu w'umurara. Ubundi mbere yuko umbona muri iyi sura, waba uzi uwo nahoze ndi we?